none muraza gufasha iki nicyo nibaza kuki mutarimo kujya mu buyobozi na minisante ikibazo rero naho twabaye bloqué nukuvuga ngo abantu bavukana na Kanimba munda bavukana kwa mama na papa nta n'umuri mu Rwanda ibyo ndabizi babiri bari hanze ari bashiki be ariko nabo babanyi bavukana kuri banyina umwe ni mama undi ni mukuru banyina baravukana ntago bavukana direct urero kubera ko Kanimba ashobora kuvuga twese twagiye twibaza nabo bari hanze turavuga twabwo ati se ntihagira umuntu ujyayo akavuga ati doctor akavuga ati njyewe nababwiye kuko twagiye Kanimba yarutse kujya mu buri Faisal mu bitaro umugore twebwe yadukoreye sene kwa muganga kugeza ubwo batwirukana twese kubera uriya mugore baratwirukana mu bitaro baturanye musohoke kubera amagambo y'uriya mugore ntashaka ko hari umuntu wegera umurwayi uriya mugore si ubundi ninde uriya mugore rero uriya mugore ni inshuti y'umuryango yinjiye mu muryango kubera mukuru wa Kanimba barabyaranye baranabyaranye n'umukobwa ariko bigaragara nkaho undi yamaze kubona yuko uriya mugore adashobotse arirekira no mu kubyarana babyaranye ari umugore ubisabye avuga ko umugabo we n'umugabo we badashobora kubyara arabisaba ubwo rero urumva nyuma yo kwinjira mu muryango gutyo Bosco yabaye nk'uwifata ariko agenda yiyegereza nyina mama we babyara kugeza ubwo urumva ko yewe Dr Kanimba yajyaga kureba mama we kwa mukuru we yahuraga n'uwo mudamu aba umuntu mbese ushaka kwerekana mbese ko ashoboye kwita ku mukecuru nuko Vincent yaje kubaye pati umuntu wita kuri nyina kandi bivugwa yuko umugore wa mukuru we atita kuri mama wabo urumva naho yabaye yabafatiye asa nk'aho babaye feble nyuma bigera noneho abishuti ya Vesa baza no kwifana mukuru we avuga ati mutwara abyaranye abishuti yawe gute baza gusa nk'abana bipfuye ariko nyuma yaho by'abavandimwe na mama baza gupfa birarangira barunze baravugana ubu rero na mukuru we yaje kugenda ajya hanze ariko uriya mugore aguma kuri Kanimba natwe ubwa mbere tukibibona twarishimye tukaba tusa umuntu wita ku murwayi wacu turanabyishimira pe ako nyuma yaho wagenda ugiye gusura umurwayi ukahava wanduranije ubwo njyewe navuga ati ni n'amagambo y'abantu kwa muganga niho numiwe rwose afata abantu bose bari bari kuri Vincent abamuvanaho ngo ndabona mushiki we yaje ngo ndahe ngo n'umunisi we yaje ngo mwe mbakore iki ahangaha ngo ngiye ngabantu ndarishyura ngo ngiye ngabantu ngo ndabatwaye ndamugeze se tuve rubavu none se tuje kureba umurwayi aba bantu uyu mugabo wari umuriho ko ari ushaka kumwuhagira umutwari iki usaba yuko dushyiraho n'umunasi wo kumwitaho aka umuganga umuho ubuhoraho abwira Vincent ngo niba ye ashaka ko abantu bandi baza ngo amenye ko we atakiri kumwe nawe Vincent aravuga ati ngewe umuntu yanyitayeho umuntu ajya kuzana abantu bandi biki aratwiyama none ko amaze kutwumira ikibazo mfite Vincent ntabwo agira aho aba afite inzu yari afite na afite inzu kadasitire Kimironko yarafite n'imodoka ariko inzu uriya mugore twikanga yamaze kumuvana mu nzu ye yamujyanye iyo kantu za Kanombe aragenda amushyira hafi ye inzu noneho wamubaza ati inzu irakodeshejwe inzu ifasha abana wajya kugasanga inzu ntabwo ifasha abana hari umusaza bita Kirenga abangaho i Kigali ni inshuti ye ni na parewe umusaza ngenda namwegeye turamubaza ibi nibi ate inzu urabona abantu bose basanga bashaka kwiteranya ariko imitungo ya Vesa irahari twebwe rero ikintu cyatubabaje shoke ya mbere twagize ni ukubona umuntu afata inisiyative yo kujya gusabiriza nta n'umuntu umwe mu muryango twabonye video nk'abandi bose none kuki mwebwe mutemera kuza publicly ngo muvuge ntago tubyanga kubera ko njyewe ikibazo mfite nk'uko abaganga bavuga baravuga ko iyo ndwara idakira usibye kumwitaho bisanzwe
cyane rwose mfite petit frère umurike ukunikira kwa kabiri avuye mu Budage yizi ibintu bya physiotherapy aravuga ati njyewe ndi tayari kumufata azatangira le premier mai ndi tayari kumukorera physiotherapy ariko irandwara nicira agakomeza gafata imiti dufite groupe duhuriraho turakotiza buri kwezi tukavoreza amafaranga ayo kumutunga ayo kumubeshaho kuko njyewe nari twatubizi neza ko afite nuza assurance maladie imweze imiti tukavuga tuti nibe iyo nzu iye ifasha abana kuko abana bari kumwe na mama wabo yes kandi nta nubwo abana bagiye kwa mama wabo ari ukubera kuriya mugore yaratwaye Vincent basigaye ari bonyine abana babanaga na se abana babanaga na se uri umuda mama we yagiye kera asigana naba asigana abana na papa wabo yareza abana be kugeza ku munota wa nyuma rwa yarenze ubwo bamujyanaga i Burayi ajye kwivuza muri Belgique ninde wamujyanye i Burayi ubundi fungira rwanda ni famiye famiye niyo yamuhereje i Burayi yakirwa na mushiki wo kwa se wabo ya yari mu bibiri yari kwivuza twega twikanga twumvise agarutse bagatse kwa muganga bananiwe ati iyi ndwara ntabwo ishobora gukira urumva ni ukuvuga rero iyo miti yashobora kwifatira hano niyo physiotherapy bakayimukorera kandi uwo musaza wanjye azayimukorera atamwishyuye urumva kuko ni umuvandimwe wanyu icya kabiri nashaka kubwira ni uko amafaranga dukotiza buri kwezi tuyohereza kuri mama ya Vincent nayo n'indi preve aravuga ngo nta muryango agira gute ariko ko nta muntu umwitaho gute ahubwo ni uko badashaka ko twe tumugeraho nashakiye yuko tunamenya n'amakuru ye noneho na telefone ya Vincent ntushobora no kwihamagara uvuga ko akunda ushaka kubyuka kwateka mpamagara umuvandimwe mu wasuye aramutse nta na rimwe Vincent ashaka kukwitaba kandi Vincent aravuga kuvuga byaravuga nashaka kwemera ko kwitaba ahita atangura agafata telefone yaba atagushaka ntatume mwitaba kayishyi yagishyize muri silansi yitaba uwashaka ku kwezi mwebwe mutanga amafaranga angahe yo gufasha umuvandimwe wanyu ni amafaranga dufite lisite nawe nayikwereka dufite groupe kuvuga ngo ni lisite kandi buri munsi afite amafaranga yiyemeje gutanga utanga septante hari utanga soixante hari utanga aya mafaranga ntago ajya ntago navuga ko ashobora kurenga nka 600,000 ku kwezi yego aya mafaranga atangwa arahabwa Vincent buri kwezi none kuba uyu munsi umuvandimwe wanyu ari ku binyamakuru kandi ntago aya mafaranga yari afamiye gusa hariho n'inshuti zimwe za hafi n'abantu babanye na Vincent igihe cyose ibintu tumaranye iminsi twebwe twiyemeje tuvuga tuti umuvandimwe amaze igihe adakora mu rugo ibyo ari byose ntabwo n'uwo warabitse amafaranga igihe kirekire kingana gutya ntabwo waba umaze kubaza ugikonsoma ya mafaranga wabitse twiyemeza dufatiye initiative twatuzi ko afite asiranse imuvuza ko kuko abaho gute turebe uburyo agomba gukomeza kubaho aya mafaranga nayo twashyizeho kuvuga ngo amufashe kubaho kuko umugore yahise avuga ati inzabamo irakodeshwa muzayishyura n'umundi wamuvanye mu nzu ye ariko aya mafaranga azishyura inzu akomeza anabe ni ukuvuga ngo uyu mudamu yafashe Dr. Kanimba amukura mu nzu yafite Kimironko ajya kumukodeshereza hafi yiwe ese ubundi bari baturanye nuko we yari yarabyaranye kera na mukuru wa Kanimba n'umuvandimwe wanyu ni iki mutekereza kuba mwabonye Dr. umuvandimwe wanyu ari ku binyamakuru n'ahandi hatandukanye bavuga ngo arafunguza cyangwa arasaba ubufasha ibyo byaratubabaje cyane byaratubabaje murumuna we mu bucura bw'iwabo njye twarivuganiye arimo kurira aba muri Canada yaratwandiye abaje bibereza n'ama message kuri nuza kuri iyo group aravuga ati iyi video mwe zo mwaba mwayibonye arabaza dukora iki mujye tugitekereza dukora iki duce hehe ngera na mu propose ngoga nese nta kuntu waba uje kuko niyo muntu wenyine ushobora kugenda ukarekera mu muntu wawe bakamuguha nk'umuvandimwe w'amaraso bakandiye ababyeyi wenda twebwe byatugora wewe mupfana iki ubusanzwe njye ni mu marume ni musaza wa mama wawe
ni musaza wa mama.